Urwanda rurakataje mu iterambere rishingiye ku bumenyi. Urubyiruko nk'imbaraga z'igihugu kandi zubaka vuba ni inkingi ya mwamba mu kubaka u Rwanda rwiza rukungahaye kandi ruteye imbere. Mu kubigeraho Leta y'u Rwanda ifatanya umunsi ku wundi n'abafatanyabikorwa banyuranye ku isonga harimo na HPA Health Poverty Action. Kenshi bamwe bibaza impamvu nubwo bakora akazi kabo basanga katabyarira umusaruro nk'uko bikwiye, abandi bagahomba imvura gihe mu mishinga yabo ibyara inyungu. Ngiyi impamvu nyamukuru HPA kufatanya n'akazi kanoze na EDC ku nkunga ya USAID yafashije urubyiruko rwo mu karere ka Nyaruguru kunoza akazi basanzwe bakora ndetse no kwigisha imyuga ngo batageraga umurimo ubyara inyungu babone intango biteza imbere maze batangiza umushinga uguka dukore akazi kanoze. The program involves different kind of trainings. There's an initial phase of theoretical, let's say, soft trainings, followed by a practical, technical training. Of course, the two phases are extremely interconnected among them to strengthen the capacities and the opportunities of the youth addressed by the program. Mu masomo akubiye mu byigisho 8, urubyiruko rwigishijwe kwihangira imirimo no kunoza ibyo bakora, bibaganisha gukora bikorera. Be your own boss. Ari ibyigwa twize ikigo cya mbere kijyanye no kugena intego, twiga ikigwa cya gatanu kijyanye no uburenganzira bw'umukozi n'umukoresha. Ubwo ndavuga muri make ibyigwa gye byamfashije, twiga n'ikigwa cya karindwi noneho cyo guhanga umurimo. Ni cyane cya mbere uburyo bwo gukora intego, uburyo wakwiha intego mu gihe gitonya ndetse n'intego yo mu gihe kirekire. Ndongera ngo myancuruza nk'ishyimbo nari naranguje 400 nagiye mbisubiza kuri 700 mironko, urumva ko ari ubwikwe bubiri na kuri narungutse cyane ariko ubigishoro cy'ibihumbi 70 ntabwo nacyubu kandi mu mezi make twize akazi kanoza. Ikigwa cyamfashije cyane ni ikigwa cya karindwi kora wikorera. Icyo nicyo cyaje gihedinze ibindi cyangwa gitanga ubusobanuro burenze kuri njyewe. Kora wikorera. Twize ibyigwa bigera ku 8, ariko muri ibyo 8 igihe by'ingenzi byamfashije ni ibyigwa bibiri, harimo kora wikorera no kugena intego. Ibyo nibyo byatumye mbasha kugera ku mushinga wanjye w'ubworozi. Wagenye intego se? Intego narazigenye. Nagenye intego ku buryo mfite intego mu myaka 3 nzaba mfite moto yanjye ikora mu muhanda nkuye mu bworozi bw'inzuki. Mu masomo twahawe hari menshi agiye yamfasha. Bigeza kwihangira umurimo noneho ukora wikorera. Ryari isomo rya karindwi. Kuko jyewe n'igitabo nsubiramo ndacyagifite. Hari igihe ngira gutya avuga ati reka ndebe. Ntajya kwiyibutsa nkabona byose ni ingenzi kuko amasomo ye yose nabonye ari meza aryoshye. Nyuma yo kurangiza aya masomo, abakoraga imirimo inyuranye barushijeho kwinoza, abakiriya bariyongera, ubunararibonye bafasha kwiteza imbere nk'uko babihamye. Twaje kureba dusanga hari ibintu tugomba kongeramo nyuma y'ubwo tumaze guhabwa amahugurwa mu kazi kanoze. Twarebye dusanga umukiriya nk'uku nguku yafite umwanya, urabona nk'uku nguku bashakuza rimwe ari nk'abatandatu kandi turi kogosha njye na wundi. Nk'uko nguko mu rwego rwo kutarambirwa aragenda agafata agatebe akaba yirebera agafilimi ku buntu, bituma nanjye wa mukiriye mukorera vuba na wa wundi akaza akamukorera atarambiwe atinubye. Ibyo nabyo urumva ko bifite inyungu kuri njye ndetse no ku bakiriya banjye. Kunguka ni ngombwa kubera yuko mfite uko mbana muri sosiyete n'abantu kandi buri buntu wese anyumvamo bitewe n'amahugurwa nahawe mbasha kuyakoresha. Kwiyunguraho nta kindi ni ukubona abakiriya benshi bitewe n'uko ngenda mbafata nyine mbakiye. Nyuma y'akazi kanoze nyine niteje imbere bitewe n'ubumenyi nahawe ndetse n'uburyo bwo gukoresha amafaranga neza nabonaga mu byo nkora ndetse no gukoresha igihe kirekire mu kazi kanjye. Ibyo byose barabiduhuguye. Njye ubundi mbere nkora ntabwo nakoraga mfite intego y'icyo nzaba cyo cyangwa se y'icyo nshaka kugeraho ejo hazaza. Nkimara rero kumenya iby'akazi kanoze byanyigishije byo kugena intego, njye nibwo natangiye noneho kugena intego, njye n'intego y'icyo ngomba gukora. Baraduhuguye
batubwira ukuntu yakora ikikorwa kibyara inyungu kandi atangiriye ku mafaranga makenya cyane kandi numvaga ko bitashobora ubwo rero nyuma twakoze amatsinda yo kugurizanya no kwizigama nagurije amafaranga 4,000 nagenda nguramo inkoko 2 z'intuze z'inkoko kazi hashize icyumweru ziratera ubu ndaza umubare wazora rimwe kabiri gatatu gatanu gatatu karindwi umunani icyenda icumi n'ebyiri utwana tutarimo utwana n'udutandatu maze kwizigama nk'ibihumbi 50,000 abatari barihangiye imirimo nyuma y'aya masomo bahereye aho bishakamo ubushobozi maze batangiza imishinga iciriritse uyu munsi yibashije kubaho neza kandi ntambwira akomeje ngo bagane mu iterambere ryisumbuyeho nyuma yo gufata ayo masomo naraje niko gutangira nanjye ndavuga ati fate dukeya ntangire nkore noneho ndebe iherezo noneho ko nanjye hari aho nazagera nkurikije step nagiye mbona z'ukuntu ukora wiha intego y'igihe kirekire ukagenda uyigabanyamo amatsinda byicamo ngeri uyigira igihe gitoya vuga ati uyu mwaka nibura nzagera ukurikiyeho nzabangeza intego yanjye niyo gushinga kabari gasobanutse karimo na butike nibura gafite agaciro ko kugera nka miliyoni nibura 10 akazi kanoze kandi akamaro nyimara guhugurwa nahise mbona ko hano hari hakeneye umuntu ucuruza mitiyu njya mu Kimina nguza amafaranga 10,000 ndaza ndangura mitiyu ndazicuruza hanyuma mu mahugurwa twafashe mu kazi kanoze batuganirije no ku bigo by'imari bifasha urubyiruko ngana umushinga wa BDF umibikoresho umaturukiti ntangira kudoda abantu baje kugura mitiyu bakabona ibyo nadoze njyewe nirangiza akazi kanoze nibwo nahise ntangiza ino business hano kuko nari mbazi kubona inyigisho zifasha uko nakakira abakiriya ntagire ungezeho simbashe kuba namutakaza icyo ni cyo kintu cya mbere cyamfashe ahubwo aho kugira ngo atakare nabanzanira abandi ayo matsinda yose mbamo dutanga buri cyumweru dutanga muri wikendi kandi nta na hamwe njya munsi y'igihumbi akaba naho ntanga 5,000 ku cyumweru ukayabona se ndayabona bitewe n'amahugurwa nahawe numva ashaka kwikorera numva ashaka kureba ikintu nanjye nakwikorera nk'umuntu wahuguwe nyine nafashe rero tujya mu bimina hari amatsinda nyine kuko twakoze amatsinda y'abantu twahugura tera amafaranga kuko nayo maze kugira kogosha tera amafaranga 25,000 maze kugura mashini imwe ndaza njya muri salon ndakora nyine kuko nayo maze kumenya koko ariko nafite inzozi zo kuba nagira salo ikomeye ku buryo naha abantu akazi bankorera narebye se umuntu yakora iki cyangwa se yakwiteza imbere gute aribwo twarebye yuko hari abana baba bari ku muhanda dushobora no kugira icyo tumarira tukabagiraho tubavana naho tubageza kandi natwe bikatugirira akamaro ni muri urwo rwego rero twafashe umwanzuro gufata abana 2 tubasha kubagurira amatungo y'ingurube nk'uko mubibona hano zikaba twarazibaguriye bakaba bazorora zikaba ziri kugenda zitanga umusaruro nk'uko muri kubireba dufite ingurube zingahe ahangaha muri bakanya dufite ingurube 5 n'indi dufite ingurube enye n'indi imwe nkuru ya 5 yabwaguye ubwana 8 nyuma y'amasomo umuryango HPA umushinga wabo ukadukora akazi kanoze ntiwicariye aho ahubwo watangije amasomo y'imyuga ku rubyiruko rwo mu mirenge ya Ngoma Muganza Nyabimata ndetse na Ruramba ngo nabo baheraho bihangira imirimo ibateza imbere uyu munsi abigishijwe imyuga n'urugero rw'ibishoboka mu kwihangira imirimo kuko numvaga nshaka kuzaba umutayeri ariko nkabona nta bushobozi mfite bwo kubigera ariko ubu ngubu nabigezeho intego yanjye nayigezeho kandi mba numva no mu gihe kizaza hari ikintu nzimara nzaba rwiyemezamirimo nta kibazo mfite nko ku kwezi nshobora kwibikira mu cyumweru ubundi hari ahantu mvereza amafaranga 1,000 noneho mba no mu bimina mfite ibimina 4 mfite na koperative nkoramo
koperative nizigamo amafaranga igihumbi hari ikimina nizigamo mu 400 buri cyumweru hari n'icyo nizigamo mu 500 ndayibarira kandi ngatunga umwana wanjye nanjye nkitunga nkibonera amavuta buri kimwe cyose nta muntu ushobora kunsuzugura umushinga waramfashije umumaze kumenya byinshi mu kudoda ndetse hakaza hiyongeraho n'iyo ngibi by'ubusuderi ibyo ni ibintu nabashije kuzanshyira mu bikorwa kandi ntinateganya yuko bitarangirira ahangaha nzabikomeza mbese nari nciriritse nta mafaranga nabonaga ariko akazi kanoze kamaze kumpa amahugurwa y'ibanze nahise menya uko mbana n'abantu nahise menya uko nshakashaka amakuru kugeza nubwo amakuru nashakishije yampesheje akazi hano ni kwakora nk'umukozi ndakora bakampemba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bushima cyane HPA mu mushinga wabo kuko dukora akazi kanoze itafari bashyize mu kuzamura urubyiruko rwo Rwanda rw'ejo hazaza Sirapas bavuga ngo be your own boss ntabwo ukeneye undi wundi kugira ngo ube boss ubura ni wowe gusa icyo rero ni ikintu gikomeye cyane mu mpinduka mu mitekerereze ya muntu agahabwa nubwo bumenyi butuma ashobora guhita atangira kuba rwemeza mirimo dufite politiki nziza dufite umukuru w'igihugu cyacu tuho umurongo mwiza tukagira n'abafite umukuru bakaza bashingiye kuri politiki ya leta bakadufasha ayo mahirwe utayitesha twese turajya kure tujyane amahirwe akwegereye rero niyo yambuto iri bugufi yawe the low hanging fruits aya mahirwe kwegereye fatiraho nubwo hishimirwa imaze gukorwa intambwe iracyari ndende ngo ubushomeri buranduranwe n'imizi hahangwa imirimo ibyara inyungu HPA nayo irakomeje mu ngamba zo gufatanya na leta ngo bagere ku ntego ngo ikindi nanone ni ugutinyuka kwikorera icyo bita be your own boss nabashishikariza kujyamo uko akazi kanoze kagira byinshi akazi kanoze gafite byinshi kangejejeho nibyo mfite aka kanya bikesha akazi kanoze ubwo rero twakwifuza yuko bakomeza bakaza bakareba barumuna bacu twasigaje inyuma nabo bakaza bakabajyana mu kazi kanoze bagahugurwa nk'uko natwe twahuguwe nk'aya mahirwe nabonye banifuza ko n'abagenzi banjye bazayabona kuko afite akamaro pe work ready now ni soft skills cyangwa se ni bwa bumenyi mu byukuri buri muntu wese abakeneye waba warize kaminuza waba utigeze ukandagira mu ishuri waba uri rwiyemeza mirimo waba ukorera abandi izo soft skills mu byukuri zirakenewe cyane ngira ngo mu byo bagiye bavuga byagiye bibafungura mu mutwe kugira ngo banihangire imirimo ubwabo ibyo ngibyo byagiye bibabera urufunguzo